Iyi ni inzu iri muri MBYO mu kagari ka MBYO muri Mayange, birumvikana iri ku muhanda nkuko bigaragara. Uyu ni umuhanda rwose nkuko bigaragara. Hariya ruguru gatoya, ruguru hariya kuri ziriya nzu ni kuri kaburimbo, kuko ni inzu iri bugufi na kaburimbo. Inzu nziza ifite igipangu, ikoze, yuzuye, ifite amanegise. Inzu nziza cyane igurishwa, iri ku isoko. Reka noneho tugere n'imbere no mu gikari hose tuharebe uko hameze. Iyi nzu rero ni inzu yuzuye, iteye amarangi imbere n'inyuma nkuko mubibona, ifite anegise mu gikari, ikagira igipangu. Ikintu kiburamo ni ibirahuri byonyine. Ibirahuri nibyo biburamo byonyine, ariko ibindi byose amarangi, parafo, supurafo, imbere n'inyuma hose irakoze. Ifite ibyumba 4, ikagira dushe 2, ikagira salo na saramanje. Ni inzu nziza iri ahantu heza. Amafaranga ni $25,000,000. Ni inzu yuzuye neza, uhita ujyamo ukayituramo n'umuryango wawe nta kindi wongereyeho. $25,000,000 rero ugahita uyegukana, ugahita uyitsindira hakiri kare izindi nkwakuzi zitarayitwara.